ma tu kala bitti do kala ma ako wi je akala wer bi so akala dura hanare nga na gwa mu fata ni bikira eh tujye no muri kiri byanjye umuramwe mama ngaje ni muhungu wawe tujye no muri kiri byanjye byose ni muhungu wawe ana nese mere ubundi mero nkwibariza rata Nuko igisambo. Nta gisamba mumba na yaho. Aragiye. Umushara wawe mukese awongere basi. Ndamwongeze. Ndagushira ku ngufu. Yo nshira ku ngufu. Tugende se nyiranyura aha ngaha. Uriya mwana naramukundaga nkamufata nk'uwanje. Ariko ma Usimani shimwe kuba ari muzima. Reka nizere ko mumeze neza cyane mwese aho muri hose umuce bigiye bitandukanye. Amajyepfo mu majyaruguru basirazwa n'itsi burengera bwaje. Nizere ko mwabashe gukora subscribe. Utarayikora uyu niwe mwanya kugira tutubasha kubana mu bigano byacu bya buri munsi. Wowe ubasha kumva uri mu Kinyarwanda nizere ko umeze neza cyane. Iyo subscribe irakenewe nyamuneka cyangwa ukore na share kugira ngo tujye tubasha kumenyana neza tuganire umunsi ku munsi. Gera igiti teye pasi. Songa cy'atanu gatuza kanze babere bishambure byabuze mu futa y'abademo cyangwa zigahanga kananiye abagurunye televiziyo ya indi ukuri 500 televiziyo nziza ibagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye mu bice bigiye bitandukanye mu ntara zigiye zitandukanye mu misozi igiye itandukanye katuze buri muntu wese aho aherereye hose wowe ubasha kumva urimi rw'ikinyarwanda wowe udukurikirana umunsi ku munsi nawe ushaka kwamamaza ibikorwa byawe kugira ngo ubashe gutera imbere 0795928 cyangwa se wandikire kuri WhatsApp 0785638 cyangwa se utwandike kuri nimero zacu za buri munsi zazi kuri screen ku bigano byacu bya buri munsi. Kano kanya ndi mu misozi ahantu nagiye runaka ari umama wahamagaye ambwira ati rero nyamuneka ndagushaka. Akantu nshaka kukubwira amunshaka kujya gutungura sinzi uwari we tujye kuganira mu minota mikeya tubone kugera aho yamuteganyije. Mameri ngwino hano. Umeze neza? Umeze neza. Amakuru. Ni meza. Amazina yawe. Banyita Claudette. Eh, wambwiye umunsi rero ngo rero ari umuntu ushaka kujya gutungura. Nzere ko bitakubanga medo nakizeho kamera ntago iyo umuntu amagaye ubundi mba nzi ko ari akazi nyine, bagomba gukora akazi agomba kugakora nyine. Oya ntago bimbangamiye rwose. Umeze neza ariko. Umeze neza. Ninde ushaka kujya gutungura kano kanya. Nagira ngo tujyane no rwose mukwereke. Umunyereke. Okay, twagiye nta kibazo. Yego. Aya umwana se ngiye gutungura umuntu we ni umukunzi niki cyawe ahubwo n'umwana twabanaga tubana mu rugo nk'umwana wanjye ariko mu by'ukuri si umwana wanjye ni umwana wandagiriraga amatungo eh bakuyagiraga amatungo kandi niwe wenyine twabana umuntu si umukekara wayanamufataga nk'umwana wanjye kubera ko nta wundi mwana tubana mu rugo bose nta umugabo wanjye ntabwo abahari aba yagiye mu kazi okay yitahira muri weekend okay Je ne sais pas si Je ne sais pas si vous avez un problème. Je ne sais
ako ashobora kuba yagize impuwe nk'umuntu nyine yagize izo mpuwe ndabyumva nje nabintu nagiye nchagukuta wo yambabarira wajyanwe n'iki izimpano ziza zireze bazeza kuneza ibibazo ariko si umwamumfashije sibyo se oya nese giye ndikwibaza ndikwibaza wenda yagutekejeho gute wende mail wamutekejeho kugira ngo ufate nabe kubwira nyine nende njye arabimaze ngo bigende gute uvuga ngo telefone kanyinzana inyumuzanira uyu mwana namwemereye telefone tukibana nyine akindagirira amatungo none uyu mwana naraje nsanga yagiye ntazi uko yagiye ntacyo mwapfuye nabyo mutuka nta kintu na kimwe twari twapfuye nawe mubaze nguyu none wange nahise ntekereza ko kubera nawe namwemereye telefone ndavuga uyu mwana byanze bikunze ni telefone natinze kumuha none nayiguze ndayimuzaniye basi mbwire kintu nese Elvi gende kumwishuza ndi kukwishuza wende ushaka kugishukura ntago shakuba urumuvyero mu munduta nge yari kindi kukwishuza basi reka izo mpano hari kintu dupfara ku byo giza kumpa izo urabihakana sine nari nayikwemereye nimba wara yinyemereye nyene ngo ntayo nyishye ndi nta byararangiye naga basi nimba utayishaka agaruka wende mbere mujya kugenda cyo mwapfuye ngaruke muri ganyu gukora iki Jena kazi none basi nyisha. Nese kuki wivanye wa mugane ibyo ari kibazo kigira ngo uyena. Nese ari byo nakubwiye nabo amagambo bikubwire se. Wapi? None se urumuna urambaza iki? Ariko mwana usigaye unwe ibiki? Nta bintu nabimenye. Ariko ufite iki? Kandi nicare hari aniturije. Kwa ari umwana mwiza suka barahe. Nicare hari aniturije. Nese kwa hindutse yahinduwe ni. Ura nahindutse gute? Wezwe deje. Oya nuko rusigaye ufite imico mibi. Beriwe kandi akubwire basebye. Twabanye neza. Cyane. Niyo mpamvu nanjye nkukurikirana. Bo mugabo aracyahari. Arahari urabizi nyina taha muri weekend ariko nagize irungu naragushakisha ahantu hose ndakumara sirimumararungu ariko urabizi nayo ko ari kwishyura sikumukotoza ariko nise ibaze ibyo byagishize giye nta muntu umwe tuganira nari igendeye mvuga nti reka nje kupambana n'ibindi bibazo ariko mana urakoze kuyumwe ukanyere kuyumwana mana ngira ngo umuntu aje kuntumbukira mu rugo nicare nipoweye ambaze iki mana habwe icyubahiro urakoze kongera kumpa uyu mwana ntagikuma yuko nago nago wambabariye ko wambabariye kwendereza babarira n'ukuri irakumpa ese nje harugwambye Elvi wenda mugikora narikije mwize mupfa yarambyaye oya ntabwo ngira ngo imana yakoze ko mu mwana yewe nk'umwana mu rugo kuko amufashaga kazi na warabisi oya narikije mwapfuye imbere yuko uhaguruka ujye ya kugenda siyo telefone yonyine warunzani kayi mwakire rwose si binyine yaranzani kandi ni byare byo ngo ndagutora ibintu bikana nkora ayo masharijeri ntayi nta Mesheje naga telefone. Ikindi nayo muramba. Ikindi nukugaruka mu rugo mwana. Nge ntago rero nagaruka. Agiye ati ntago nagaruka nago. Basi sugiye kubitekerezaho. Ntabyo ndi gutekerezaho ahubwo sinzana bitekerezaho. Kube iki singaruka mu rugo. Nimba umutima warugize ko na telefone iwe ndamuka ko kutagusuzugura kanyitwara. Nese mwana ko iki mu biki nacyo kimeze. Aragira ati twapfuye iki mu rugo no mugani. Ngira ngo reka ngo. Ahubwo wemo baze umwo mutima agize kuza kunshaka aho kuye. Nuko nkunda gufataga nk'umwana. Uziko nagize ngo baragushimuse. Yego. Ariko mana. Ashaka ntuka ntuka semana kukiriza ibintu tazi. Gusa nanone kuburi. Nyine ntago mbizi. Gusa kuburi muzima uhumeye kumwuka abazima. Mana urakoze no kugaruka zakaruka. Sibyo. Oya. Sibyo mwana. Nzagaruka mana. Ntago kandi nkomeza kunyitunga. Ako se. N'umugabo amazi mise ahora kumbaza mbaza. Nese Elvi. Bena nge nakubaje ntuyo nsubizo ndi gwashaka kuvuga ibigira ibye akavuga ibyo ashaka bitewe n'umutima wiwe none se basi wowe ujya kuvaya nese umubyeyi nyene yakubwije ukora akakubwiranye nyina wenda we wange ndi kuvuga ko nta kintu twapfuye ariko se nge ndi kuvuga ko nta kintu nyine ubu kuvugishwa n'umukunzi yarajya nkubaze nimba ari ikintu mwiza mupfa imbere kugira ngo wenda bishobora kuba yuko wenda bishoboka yuko ashobora guhemukiye akaguhemukira atazi ko yagukoreye ariko kano kanya baravuze ati reka nza kumureba muzanye na telefone na namwemeye kandi ubona nkiri umuntu ufite amagambo menshi yo kuvuga uvugishije ukuri ubona nkiri umuntu ufite amagambo menshi yo kuvuga uri urebye undebye mu maso uko warunze imbere ubona ariko nkimeze basi wenda ndagusaba imbabazi ubona ufite amagambo menshi yo kuvuga ndagusaba imbabazi wenda nimbe hari ikintu nagukoshereje siko bimeze byarambabaje yagukoreye ikintu kibi kirakubabaza ugenda bikubwiye nkubwiye ko ibintu gusa byambabaje ibyo nyuramwo buri munsi byose birambabaza nase basuri wanje wanyuze mubi gye byose bintu murakubwira gusa muri aka kanaga sinkindi gukenera stress ariko mana koko angarura umwana mu rugo ariko yangarura mu rugo nimba yarahanzanye bwa mbere ukirako nubwo kabiri yahanzanye ariko wenda umushahara wawe mukese awongere basi ndamwongeza wenda umushahara ko wabaye mukeya akaba ariyo mpamvu byagenze gutya yagenze gutya yego
uzi umugabo ukuntu buri gihe ataha kanuka ngo narakwirukanye narakwirukanye. Ese ngo baze ikibazo? Nta kibazo. Ngo baze ikibazo. Ndagusubiza. Umuhungu wawe ntuje umubona? Ndamubona. Uramubona. Iyo wabagagiye ku kazi mwese mwagiye mu kazi. Wamenyaga ibisigaye birabera mu rugo? Oya. Ntabyuze. Hongereye koza kumbaza uburoko. None se wigeze ubimbwira? Ni ibindi mbaza nibyo. Oya, wigeze ubimbwira? Ibyo si ngombwa. Uzigeye ubwo gende uzigende ubaze umuhungu wawe. Njye nacyo kimuri muramba. Wewe ni wowe mbaza mbwira. Umbaze ibiki giye? Ugiye rwo mbya. Ibiki giye babaye abatekamo. Ako sha mujye mu mpamaho. Elive ari giye wenda aho ngabo babikoraga gutyo wenda habayeho nk'ubwumvikane mwe yunda. Ushobora gusubira yo ugasanga ibintu bigiye ku murongo nk'iki. Nkaho kwa ko mbere ujya yo wagiye ushaka iki akazi imibereho. Ese igiye gukora akazi? Sa akazi kaka gutwaye gusa. Yego. Ibindi bikurikiraho bari ibyiki. Ngaho tugende mu rugo pa. Niba cyari ibindi bintu. Gihorere niba nkubwira ngo byihorere niba nkubwira tugende ukaze kunyaguza umbwira uborofa gw'ubugorji. Nahubwiye ngo byarambabaje. Tugende mu rugo. Wowe n'uwo muhungu. Kandi azi njavuga ikintu ngiye nta nafitiye bushi. Wowe n'uwo muhungu. Wowe n'uwo muhungu. Turabicaza hamwe. Umuhungu wawe ugende umwicaze nyine n'ibyo urambaze. Urumva we ntabwo abimubwira. Ndamubwira ibi byiri. Wowe ntiyabimubwira. Wowe yambwiye ko nta kibazo mufitanye. Noneho ngwino tugende mbicaze hamwe. Mbaba mbabariye koko. Nushake wange bigende ariko. Mujyatarahari cyangwa yarahari wenda ashaka no kukubesha ntabyo nzako gisinyisha kujya mu mateko ngo uje gusobanura ngo byarije ahubwo urumva uramutse ubayo hari ntabwo kandi nkubwa ati sinshaka kuzajya kongera kujya mu buti kuvanga ngo bimeze gutya ngo ibiki n'ibiki ngiye nizi saha ntako santa n'icyandimo kugushinza no gutarimo kugaruka Imana iguhezagire ibyo wankoreye yagize nabe oya Imana irakwizi guha umugisha iguhezagire ku bintu wankoreye ariko ntabwo ngiye ntabwo ndi guteganya ngaruka wampa kare basi aho uteka kuguza mu rugo rwawe aho mbaye nubwo bitari neza ariko ndakomeza mpabyo basi ngwino wewe uhamara ukwezi kumwe ku kwezi ndakumaza ndakumara inkuri uhamara ukwezi kumwe wenda uzagende ku neza inkuri kise erega wagiye ku nabi tutanarwanda none se ku kwezi ndakumara ndi kuragira ihene nanone ndi gukora iki oya pe nushaka kuragira oya wenda ngarakaze abari abantu bose baza bakubwira ngo Imana bana guma mu bazima haguma muzi abantu bose bavugiye bashira mu Imana siko basara abanyakuri ndi gutekereza ko uyu mwana wenda yarambiwe kuragirizo hene naze tugende izo hene zihorere hama ndazishakira nundi tubane nk'umwana mu rugo nta kibazo nese ugize mu mfiteze ku ntunga nk'umwana wawe mu rugo n'inyabaki nyine twabanye nawe ikigari ikigari rwose Aje mu byagira imwe za kibyeyi. None se nawe twabanye n'abandi Kigali, Kigali. Eh, tacyinda cyo. Ako arabyemeye. Twabanye imyaka ingahe? Yawe we. Twabanye imyaka ingahe nge nawe? Ngaho mu Wenda nko mu gihe gito mwabanye urumva? Wenda nta myaka myinshi irimo mwabanye ariko urumva? Na mezi abiri mwe. Amezi abiri. Urumva nta wa umenye umuntu wese. Ehe. Nta wa umumenye. Ariko wenda kano kanya aravuze ati. Ariko ushishoza kugira mu menye. Nyine nakubereye mu bingewe. Eh hari ubyo. Njye ntago wajya kunyizinza imikaho bamba nakubonye. Tumaranye nubwo tukamwe ibyumweru imba nakubonye. Njye nakubereye umwana mubisi. Mba nakubonye nuko gusa ngiye ndenza ubangenzi kurenzaho. Nise ubundi nkabyihorera. Ubundi hari kuhonje umweruka narindi kumwe na nura muhungu bita bonjour. Yego. Akubwira ati waje tugataha tugasubira mu nkambi. Urabyanga avuga ati ngiye nabonye akazi hano narunza akazi hano ndimo ndakora. Yego. None se ndibaza kano kanya we ako yaragiye ngiye yarasubiye mu nkambi yaragiye mana yaje kinyamako uyu mwana baramuroze mumfashe tumujyane mu rugo nge kumushakira abavuzi kuwandikwe ko nashaka mumfashe uyu mwana baramuroze kubaho umubyeyi we ko nashaka uyu mwana baramuroze nicyo shingiye kuvuga ko bamuroze uyu mwana yari muzima ari umwana wumva ari umwana wumvira nibi byose arimo kuvuga ntiyabivugaga mumfashe tumujyane mu rugo nuko wa mukwa ashobora kuba yarakubuhaga kubera yuko wari nyirabuja ariko ubu ngubu umwana usuzugurura murebe ukamumenya n'ubu reba n'agasurake urabona iyi sura yo gusuzugura uyu mwana baramuroze isurangiza ibintu bisigaye birimo basi tugenda imiza mu rugo hawa buzi iki ko hari genda rero nyina ako ambaza nka wo kurumara sanga naho ngiye genda ngire nayo nacyo zikora naho ngiye rero niki iyo nzanje ngumane nayo nyine bindebe ningizamenye ko bizagenda nyine we ntago uri herezo cyane bana waje tukagenda koko
bamugiye ko nasha ko abantu bose bazi ko giye ndanitonda rime na rimwe wahise nakuba ukiranga wagiye ukabaza umuhungu wawe ko nabikubwiye tegende ubaze umuhungu wawe uzagaruka nyuma wabimenye akose gibuza utatubeshesha utubwije ukuri yagukoreye ibiki umuhungu we yagukoreye ibiki wende uyu ngo utumuve wako wenda ko akaje agwa yabagahari akunkira comedy kana warabuze ko zagukinira njewe waje tukajyana se ntago nagende ntakujyanye waje ukabaza umuhungu ntago ndi bugende ntakujyanye mwajyanye none se serivi nureba nimubora je nututajyana ndi yahuru nushaka ko ni yahuru yampaye nka data ndatuma shaka ndatuma mwana umubyeyi yahuru bere yahuru ndi yahura nitutajyana twa tugenda ngiye none gajya kuya kandi mwama ipfa basi ipfa Je wawe ntawe nasubira kujya no mumfashe wakumbije koko tugende ntubeye waritse kutanchobora ntubeye basi wenda muza gusohokana ngiye icyo nchaka nuko iriya nzira si shaka kwese nuko uvugisha ukuri nuwo muhungu wanjye akavuga wagiye ukamubaza se uzaza kubimbaza ubaza wenyine uzaza kugenda mujyane uzaza kubimbaza nyuma yabaje kukubwira uko bimeze nabyanga naho tuzamuzana munyamakuru dukora iki ngiye kwibanira dukora iki basi njyewe rero kano kanyo nubwo wambwira ngo dukora iki ntabwo nzi isano mfitanye nge ntabwo nari nkuzi nge nubu ngubu twaje nawe ntazi ngo tugiye kureba nde busubye ko yambwira ngo n'umwana ngo muragiraga ihene kwaje kwagenda ngo nta kintu bapfuye ngo ivuye kazasanga yigende akoshadi ukuri rero sinanze ngo bimeze bitu ngo rukundo rwo kubana nakuragira ihene se vye birumvikana uri ko gugaruka kumushaka ushaka mwiriki basi ngwino n'umugabo wanjye akubone wasanga nyine ngwino n'umugabo wanjye akubone abone kukiri muzima none se uwo mugabo warambona ngo yaba manumiwe nabone ni bura kukiri muzima umugabo wa warambona bigende gute gende ngo umugore we banza wumve uyu munsi si konje arahari n'umwana arahari sibyo uze tubashyire hamwe muburane ngiyewe ni numva umwana wawe ubona mfise gahunda zo kuburana ngiyewe hano turi kwa konse wakwica mande umwana wanjye ari mu mako wakwica mande cyane ubona ndi kwa konse kuye ngiye mushyira mu mazaza n'igihe cyose ndagifata ko nabahunda kandi nindangiza naheza meza yo ngaya bi nindangiza ndakureka wigenye havuye ameza bimvuye wawe ndasubira kwa mariki icyo cyaka cyo kuri hagati yawe n'umwana wanjye hama bigende gute nyina menye icyo kujya ari sanga ari mu makosa urakora iki ngenda kure kugende ku mahoro kandi nawe ndamuhana nk'umubyeyi babahane urahana umwana wawe urahana umwana wawe none se ubutsitayo kagwa buzizi cyo mukecuru sinakubwiye ngo ndi ya ubutsitayo kagwa buzizi ngo gije wambabari ugafata umubyeyi aho mwavaye mugasubirana ubatsitaka kagwira ngaya abazizi iki atsitaka kagwa zirangiye uburumva ibyo bintu naza none se basi kubera icyo ushaka kwirukankana n'umubyeyi nkanjye merci cyako kubabaza wewe nta wivuga ngo ntushaka kumbabaza ahubwo urashaka kumbabaza mwana wabyi kora kugiye ko ntari umwana wawe nyine wabimbwe nanjye ndabizi ariko mbabari umfashe ntabye kugufasha birimo none mbabari umfashe ariko ngufasha ibiki ndekura gushira ku ngufu hafi ese ni mumi ki none ho cyane menye ngaho amuhimbire none se agiye mu gizide ngizide urambaze iki se urambaze cyampare urambaze ndo murambaze ku Asi ni iki koko? Ujyana he? Ndagushira ku ngufu. Njye nshira ku ngufu. Tugende se nyiranyura hanga. Ngabira bitura bikiza gute none. Uraha. Wanze kugenda. Aravuze ngo nyirare. Ubigaragara sinzi ikintu waba urajyanye. Ushaka iki? Tugende muri kiri byanjye. Nimuramwe yamamaga ajyane muhungu wawe. Tugende muri kiri byanjye byose. Ajyane muhungu wawe. None ho byatangiye. Umubita. Umubita ngamubita. Nyura hanga. Ngamura mukoma. Ndamukoma. Naho nyine iki none mukabya. Namenya yaratwaye ibiki nimba adashaka kugaruka mu rugo iwanjye. Naza reke kuhaba. Voreke kuhaba ari kuza muri kiri byanjye byose hari byabuze hari ibyo ntabona nitegeko hari ibyo ntabona ibiziko byihere ari kwaye bararaga mu wasize ugifunze vaje ntaho ngi akumene ntaho ngi ni biki koko sinakubwiye byatangiye azaye gire kiyizinzimika mwana wanje mwana iki utangiye kuvuga n'ibindi byose ndagira ngo noneho rero nange noneho naho ngiye gusa kugwana nawe sisa kugwana nawe naje nkwinginga ni iki burengo uragira ngo uvuye ngo narakuje kujya ngo ubure ko nsubira wani zima subira ntawe nsubira tugende muri kiri bya ntabwo uri buci nyura ari bicyo ndi gifite ibazo pe nuko mfite ngumi ama nka data ubona ndushaka tuzaho ndushaka tuzaho nuko mfite ngumi ama nka data uranyura aha cyantu hanyu ngore ne mukecuru uko kuvukagira imana bana yanjye nese ubigize uzo kirava kiraba ari iki nyura hano tugende mero ngwane nawe ngewe
Jengwane nawe. Ariko se munyamakuru ampamagare police. Nese byenze gute se? Mpamagare la police. Yego tuje mbona mbona. Nese nimo murambiye nimo murahe marambira ngo amarambira ngo ntani wako. Sibyo. Police niza kuza kunjyana wako kumbaraga. Irakujyana umurikira ibyanjye ufungure n'icyumba cyawe wararaga amasizi ufunze. Mbega namenye arafungiranye mibiki. Eh. Wafungiranye mibiki. Byabayemo. Imfunguzo yarazijyanye z'icyo cyumba. Hari nibindi bintu ntarimo kubona. Kandi kuramubwire. Ubone igiri murafatira ku karabanda gucya. Jewe ni igiri murafatira ku karabanda gucya. Urazi ikintu nkuba. Urazi ikintu nkuba. Urazi ikintu nkuba. Kambanze ndebe nyuma ya nimbe harundi ndimo gufatira ku karabanda. Kuzambona. Karama tebu. Karama tebu. Tebu karama. Ako wiyenje. Akala. Wewe bizo akala. Durahana renga ntago amufata. Ni mama mufata. Ya, graba ibintu turakore tubigenza gute. Kanonje. Kiruka. Wewe bizo akala. Ntago amubona. Asei, mero ngina kubwira. Mana yanjye. Awe. Igisamba kinyibye. Mana. Nese mere ubundi. Uri nkwibariza rata. Nkwibariza. Nuko. Igisamba. Nta gisamba mumbane yaho. Urabizi. Aragiye. Aragiye. Nuko ntukigeza hano kinyanga. Uramubonye. Ngize ngo ngene n'umuntu bagiye gukubita hano. Eh. Kinyuze hano. Kwirukanga cyane. Mara yanjye. Ahubwo iyo mumanuka mwari kubifa, mwari kubifata wowe na mwana. Mbega igisambo. Ako se ngiye. Iya mwana yaranyibye. Eh. None se do telefone narumuhaye narayitwaye. Narayijyanye. Telefone si cyo kibazo. Ahubwo icyumba cyanjye yasize afunze n'ibindi bintu ntarimo kubona. Ese nibyo utari kubona? Kereka tugeze mu rugo. Mana yanjye. Ari inkweto z'umugabo narazibuze. Ari inkweto z'uwo muhungu wanjye narazibuze. Nabuze n'imiguru itatu y'ibitenge. Icyo cyumba yaragifunze sinzi ikintu gifungiranyemo. Ntekereza ko yaba yarafungiranyemo umwana w'abandi. Jamai na data. Nese muri icyo cyumba ubundi ntabwo mwusanzwe mugeramo mwebwe. Twageragamo. Twageragamo kubera ko nicyo twasaga nkaho dufata nka stock. Habaga harimo n'ibyo kurya. Uretse wenda ko nageraga ibindi bikeya nshyira mu nzu nini. Ariko ni ukuvuga ngo icyo cyumba yaragifunze. Ana yanjye. Nimbe yaranize umuntu akamushyiramo. Nimbe byaragenze gute simbi. Arinze ingeso mbi wari umuziho. Ntazo pe. Ntazo. Ana yanjye. Nta zindi ngeso nari muziho. Ariko mana we. Umwana baramuroze baramuroze. Uriya mwana naramukundaga nkamufata nk'uwanjye. Ariko mana. Gusa Imana ishimwe kuba ari muzima. Kuba ari muzima. Kuba ari muzima byonyine. Mana uhabwe icyubahiro. Wenda umugambwe ko nta yindi ngeso wari umuzima. Kandi ukanyura uvuze uti ni igisambo ari rukanga. Uki uvuze ko ari igisambo. Impamvu rero uriya mwana mwisi kisambo nagira ngo ndebe ko agaruka mu rugo. Byakumutera ubwoba yawe. Nagira ngo mutere ubwoba ahita ahagararira aho ageze kugira batamufata bakamukubita. Ariko ubundi ni umwana mwiza nawe arabizi ko ndi umubyeyi kuri we. Nse hari igihe gishobora kuva kuriya rero nkakuri abantu bari baje bavuga bati giciye hano kirukanka. Hagira umufata agahita amukubita akagenda kumufata. Impamvu se ntawe ari kumukubita. Njye ntuye muri aya makaritsiye. Uriya mwana nawe baramuzi. Baramuzi bihagije barabizi ko ari umwana mwiza. Ntawe ari kumufata. Nose ugira ngo bariya bavuze ngo giciye aha ngaha nuko batari kumufata. Banze kumufata babishaka. Eh okay. Eh barambizi ko ari umwana mwiza. Kandi nanjye yaba nari nongeye nkamubona nkamusaba imbabazi. Kumwita igisambo nanjye ndakosheje. Ntago ari igisambo ariko nagira ngo agaruke mu rugo. Rihangane uyu munsi twagize amahirwe tumusanga yicara imbere y'umuryango. Ariko nawe urankoshereje. Nize nabana kuvuga nkamufata. Wari kwirukanka ukamufatira. Aha. Erega ni umusore n'umusore. Aya ngafite moteri mu kaguru. Ndi mwana wanjye baramuroze. Aya ngafite moteri mu kaguru. Bamwirukanka ukamufata ko. Nzamugarura gute se? Nzamugarura gute? Mbizi. Ngubwo ngiyewe. Wenda umuntu yamuganiriza kumva ariko biragoye.
yuko ushobora kumushyiramo ikintu kitamurimo afite icyatumye afata umwanzuro reka nkusaba akantu kandi mbabari rukankorera ukankorera nk'umuntu nahamagaye nizeye yego untangira amatangazo amushakije se untangira amatangazo ntago yabuze kandi ahari ntago yabuze naho atuye wahabonye ntago yabuze ariko nibura wenda niyo polisi yamumfatira hanyuma se imumfate nge navuga ko namubuze bavuga ko wamubuze je utanga amatangazo uvuga ko yabuze nta kintu byagufasha rero uko nundi nundi we kuko we ari umuntu mukuru atari umuhinja yakwirenge avuga ati nagiye gukora akazi ari ahantu navuga ko yagiye afite indwara yo mu mutwe aho ndikumva nta kintu uri kumushakira kindi kizima ako se wamfashe zumbeshye nsinzi nakubeye nese ngo ubu nimba muri ari umukozi wawe yego pe agiye ushobora kugira umukozi akameze nk'umwana wawe kumufata nk'umwana wawe ariko iyo giye yivumbuye uramureka kigendera none se reka nkubwire uriya mwana w'umuhungu ni umwana nafataga nk'uwanjye sibyo kandi ubyumve ibibazo ndimo kukubwira binkureho ubyishyireho nimbe hari umwana wigeze gukunda utabyaye cyase mudafite icyo mupfana icyo kibazo kinkureho ukishyireho sibyo nimba ufite umutima wo gukunda cyase wakibyeye abakozi b'iki gihura bazi uramutunga uyu munsi arazi uyu munsi bugacya yakwibye ubu ushatse kumbwira umwana nkura wundi ko nzamukuraye nese rwo n'ubukuntu mfite kuba ushaka ne cyane ndashaka kugumana nawe kandi uriya mwana ikindi cyakabiri nta babyeyi yagira kandi ntago nshaka kwaba imbobo mu muhanda ubuse nzakora iki umwana yaraje arantakira ambwira agahinda kose yagize numva nanjye nk'umubyeyi numva umwana amugiriye impuhwe bitumuhereza akazi koko ndamubwira rero ngaho guma aha ngaha uzajya undagiririza ihene hano hafate nk'iwanyu wisanzure niyo mpamvu nawe akubwira ko nta kibazo nge nawe twagiranye ako wenda nge nzamwishakira muganirize mumaze kuko yavugaga ati izo by'umuhungu yasigara akora wowe waguhaye wende sho kuba ikibazo kiri hagati yawe cyangwa se n'umuhungu uye nzamushaka muganiriza ihanganiro baye samara koze cyane ariko umenye ko mbabaye ihangana nakundi muri no si bibaho ari byo wishima cyangwa se ukababara ariko ntakundi kuno byagenda nago byabyoroshye umubyeyi yaraje gutungura umuntu avuga ati ari telefone namwemereye telefone ayimuzanire kumbi nyine we hari n'ikindi yashakaga kigeretse kuri iyo mpano yateguye mukore subscribe imana ibarinde.